Ya chouchou be, nako ni chouchou, kuko naba nkugize uwa kabiri. Urabona ko nakuzanye ku mazi, hano hari akayaga, urumva nyine akayaga karahuha, nkumva ibintu ni sawa turi kumwe byata. Kandi iyo turi kumwe mba numva ibintu, mba numva nyine natuje, nezerewe nyine, mfite isi n'ijuru. Niyo mpamvu Ese undi ubuti wanzanye aha? Ubundi cya mbere nagira ngo mbanze nkwereke imodoka naguze idasanzwe muri uyu mujyi. Iriya modoka twari twegamyeho basanze nicayemo, iriya modoka ntabwo isaba umushoferi, nta nubwo isaba essence. Nagira ngo nyikwereke nk'umukunzi wanjye. Se wayibonye? Siratwika byatari? Iriya modoka se y'umutuku twari duhagaze? Iriya wapi, ziriya ntabwo zikigezweho, ziriya zataye pose, kuko ziriya zasohotse mu binyejana bya kera byahise. Ariko uyu munsi hari imodoka ziri gusohoka zitanga umunyenga uryoshye, ku buryo nk'umukunzi wanjye ariyo tuba tugomba kugendamo ahantu hose tukahotsa. Iri ifite amapine abiri. Urayibona ahantu. Mbese ubwo imodoka y'amapine abiri twayigendamo niba twandikiye? Umva nkubwire chouchou, iriya modoka ureba nta wundi muntu, nta n'undi mukire uyitunze hano muri uno murwa, ni ngewe. Niyo mpamvu naje kugutwikira nkanakuzana hano ku mazi. Ubu ngaha ni ku mazi turi? Mwese ntubibona? Amazi aratembera, uri kumva dushatse tukaroba n'amafi bya danger, tugahita tuyajyana hano haruguru bakayadushyirira ku cyokezo. Noneho nawe ubaye nka ya ndirimbo. Yihe se kandi? Umva, reka nkubwire, ubundi iteka urukundo rwarabuze. Niyo mpamvu ngewe mpora ngukorera agashya buri munsi. Urabona nk'iriya modoka ntabwo isaba ngo essence, ntabwo isaba nta kindi kintu, nta mazutu, nta mavuta, reka reka. Chéri, iriya modoka ifite permis? Icya mbere, iriya nta nubwo isaba permis, reka reka. Upfa kuba we warize amategeko y'umuhanda, urumva, warize amategeko y'umuhanda, ibyo ngibyo byonyine iriya urayitwara bya hatari. None se dore kandi ikiza cy'iriya modoka. Iriya modoka wayijyana muri kaburimbo? Iriya modoka ntisaba umushoferi. Ikinyabiziga cyose gifite amapine ane, niyo mpamvu bavuga ngo niyo yaba n'ibikururwa. None se ibikururwa bya makuzungu? Yego mara yanjye. Bya makuzungu. Byumvikana. Umva nkubwire chouchou, urukundo ngukunda ntabwo ruba rusanzwe, ntabwo isaba essence, ikintu n'umushoferi. Biba bisaba umushoferi uri inyuma utari bungore kujya kuri sitasiyo, urumva? Nta nubwo nyine ngo moteri ngo yageze ahazamuka, ngo ntihamanuka, ngo ntigereka, reka. Iriya umushoferi ajya inyuma, ubundi akansunika tugaparama, aho tugeze tukamanuka nyine. Nawe urabyumva, ibaze ntituzajya tuba tuyicayemo. Yego. Iyi hazajya haba hahiye. Itagira n'amapine ane, imodoka y'amapine abiri naho. Umva chéri, ibyo wigira ikibazo. Burya iyo amafaranga, baravuga ngo aho amafaranga akubise nyine nta n'urutare rurasaduka bya danger, urumva? Ahubwo wowe mbwira n'utuntu tubura tugezweho muri iyi minsi, nzagura, nzanashyiraho ku buryo uzajya ukoreshwa na télécommande. Amapine y'inyuma nta kibazo, nayo tuzayashyiraho. Chéri, erega ndakwemera, niyo mpamvu buri munsi muri uyu mujyi nzana agashya gatandukanye. Reka reka, ahubwo yaza gushyiraho n'amatara imbere. Iriya modoka niyo washyiraho n'itoroshi isanzwe mu kizima yagenda, nicyo cyiza cyayo. Uzagura na cuisinière uzaza ngo ni za hybrid hano. Ahubwo ako kantu niyo mpamvu mwemera, bébé wanjye. Ayayayayaya, ahubwo nsigaje kuguta ibyangwe. Aya. Tukajya tuyigendamo. Oya, wemba. Twanditse amateka. Ariko jya ubyumva, ariko ibaze, muri iyi si hari umuntu wigeze ukunda nkanjye ukugurira imodoka idasanzwe mu murwa, itari yagera mu murwa n'umwe, akaba ari njye muntu wa mbere uyikugurira. Humura, biriya na za hybrid, ibyo byose ngomba kubyesitaraho ubundi, ku buryo uzajya ukanda hano amatara akaka, ugakanda prise ewana na socket, ugacaginga aho ushaka, ibintu byose tugacana, ubundi tukagenda. Shoferi wanjye ntago ansaba, ni ukuvuga ngo aho ngeze hose nkahasanga sitasiyo. Sitasiyo ya shoferi wanjye ntabwo iba irenze, kuko zino modoka ntabwo zidusaba essence muri iyi minsi. Koko? Niyo tugeze kuri resitora turaparika akarya, ubundi gahunda ikaba irarangiye, gahunda y'umunsi. Ibaza imodoka itagira Ugenda nyine ujya kuyintwara amata. Ah, fazara fazari, baby baby baby, ako kantu ahubwo ni keza, niyo mpamvu tugiye gutwika umujyi. Ariko ntungwishe, ndabona bitoroshye. Okay sha chéri, ndabona urukundo rwacu rugiye gusaza abantu kabisa. Kubaho wishimye ntabwo bisaba kuba ugenda mu ndege gusa, ariko ndabizi ko nayo tuzayibona tu. Aho wumvishe uno munyenga w'iyi modoka? Ih, wayumvise, chouchou? Aha ndabona ari danger da. Niyo mpamvu ngomba kujya mpora ngukorera agashya isaha n'isaha, umunota ku munota. Urumva, abagiye mu ndege tugomba kubatwikira turi hasi ku butaka kugeza igihe tuzafata rutema ikirere yacu, kandi nabwo izaza itandukanye, bijyandi byatari. Sha, iyo modoka ndabona ari nziza, ariko uzayishakire contrôle pe. Iyi contrôle, contrôle, ndabyukira neza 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 ku bashinzwe kuyitanga. Harya ni kuri polisi? Ahubwo Ni tugire hehe? tuyivemo ubu. Ni kuri polisi, ni kuri DASSO, ni hehe? Eh? Hantu harya bayita ngo iki? Ari i Remera. I Remera numvishe ngo niho batangira contrôle cya mbere. Oya, ahubwo tugomba kubanza kuyishakira plaque. Wowe uzajya hariya ku Muhima, niho uzafatira contrôle. Ku Muhima? Chérie na plaque byose ejo noneho biraza kuba biri kumwe, urumva, na ya matara. Ubundi umujyi tugomba kuwutwika n'iyi modoka. Urabona ko ari njye muntu wa mbere muri uyu mujyi. Reka rero tugire tuvemo, batatwandikira tutaragura n'icyapa. Ariko ako kantu niko afazari. Reka tugende, mukunzi wanjye. Rero niyo mpamvu nyine urukundo ngukunda ari urw'agace ka buri munsi. Ubona se imodoka irarenze? Ahubwo ngwino tugende, ngwino tugende, ngwino tugende, njye no kugaha, njye no kukumara icyaka. Njye kukumara icyaka. Nawe ubundi shoferi we, shoferi, umva shoferi. Karame, boss. Iyi modoka uyijyane, uyijyane mu Kinamba, amajanti bayatse kandi bayisimonize neza. Ashyiraho n'amajagi. Ku buryo igomba kuba iri ibyangwe nyine ya Harya ngo umbwiye amajagi? Ariko ubundi nkamwe Amajagi. Ubundi nkamwe Amajagi. Genda ngo ntabwo nkubwiye amajagi, nkubwiye amajanti ya yandi yaka y'umweru hariya. Amajanti, okay. Nawe ibi ndabikurikirana sawa.